amasomo y'imyuga reka tukurate kukuri rwego waje Rwanda ukenewe cyane masa uganje mu Rwagasabo ubigisubizo cya benshi bakugana urwunge bizihiwe kuko basanzuri rudasumbwa mu gutanga uburezi bufite ireme manzi turata gahoranisha dore uwaguhanze yagutase ubwema n'indangagaciro ziboneye zirimo kubaka ubunyarwanda nyabwo bushingiye ku gukunda igihugu kwicisha bugufi no kwizera Imana uri inyangamugayo muri byose gukunda umurimo no kunoza maze ubwitange n'ubutwari bijye bikuranga aho uri hose niko kuri shingiro ry'iterambere ni wowe nyamibwa twahisemo kuko abagusanga bagira ikirenga mu kubaho ubumenyi busobanutse no kubigisha kuba intore zirangwa n'ibitekerezo byubaka bibashoboza guhanga udushya mu mirimo inyuranye y'amaboko bagakataza mu rugamba no kwigira no kwihesha agaciro komeza utera imbere kirezi cy'u Rwanda mu bikorwa byawe uhorana umurava n'ikoranabuhanga ushinga imizi mu mirimo y'amaboko bahige bose maze ukataze mu gutanga umusanzu wo kubaka icyerekezo nyacyo bazahora iteka bakuririmba bakuvuga imyato ingoma ibihumbi kuri yashikirwi barusha intambwe bireka Polytechnic Institute. Polytechnic Institute shuri rikuru ryigenga ryigisha amasomo y'imyuga reka tukurate kukuri rwego waje Rwanda ukenewe cyane masa uganje mu Rwagasabo ubigisubizo cyawe n'iryo kubaka ishuri rya kijyambere rya secondaire riherereye i Musanze muri Muhoza sector. Ishuri ryacu rero rikubiyemo ibintu byinshi harimo ama lamp stairs harimo icyambere cyo cyo nabanza kubabwira objective yaryo yari promoting education for all, be familiar with different methods of design, detailing and architecture drawing of constructed structure, to prepare project and take construction requirement. Ekao na layout ama view yayo iyo uhagaze ukuntu yireba ifite real view kajyana light view kajyana left tukaberekana ama section yayo ikatinze ukuntu ureba imbere nakabantu bacamo abantu badafite ubushobozi bwo kugenda bafite ubumuga dore nuza
iyo urebye n'igisenge cyayo ni iki ngiki. Ikindi wenda amadetaye y'amaslab. Impamvu twatekereje gukora iyi projet nuko mu nganda hakunze kubaho ama accident atewe na rotational motion. Kugira ngo iyi rotation tuyihagarike, uziko iyo wakije moteri hashira nk'umunota ikikaraga. Kugira ngo rero niba habaye accident duhite tuyihagarika ako kanya idakomeza kwikaraga muri wa munota kuko ishobora kwangiza byinshi. Niyo mpamvu twakoresheje iyi courant direct na courant alternative. Moteri nshobora kuyatsa, murabona iratse. Ninshaka kuyihagarika kabayeho nk'impamvu runaka, nk'urugero habayeho accident, nshobora kuyihagarika ako kanya ku buryo itarindira muri wa munota ikikaraga, igati ihagarara ako kanya ahigeze kugira ngo itangiza byinshi. Niyo mpamvu urabona kisi hagarara. Ushobora kuhakontorora uri hano wahenstaye za ekipima zawe. Reka turebe umunyeshuri abisobanura amagambo make. Nitwa Uwasemfura ya Claudine, abandanyije muri electronique telecommunication mu mwaka wa 3. Yitwa Home Security System. Ndi kumwe na mugenzi wanjye Beni Axel. Yadufasha. Nari ndangije muri electronics technology. Projet yacu nko mubibona, icy'ingenzi ni ukuba wakontorora ibintu bibera ahantu utarinze kuba uhari, ukaba wanabona email notification ndetse ukaba wanabireba kuri telefone yawe nkuko mubibona hano, hanyuma ukabasha kuba wamenya ibibera iwawe atari ngombwa ko uhicaye. Bisaba single board computer, ni computer ntabwo ihenda ariko nayo ni type ya electronic component. Kiza cyayo nuko ni make, biroroshye kuyikoresha kandi ikora byihuse kurusha uko wakoresha imashini nini. Niyo yingiye mureba hano, niko gakonektingwaho ayo makamera kandi kiza gafata wireless. Si ngombwa kuba wicaye hano ngo urebe ibihabera, urabira kuri telefone yawe aho uri hose. Murakoze. So that automatic cooker have two possibilities of working. You can set up manually or automatically. If you have time to cook, you can start it off, on, and you cook. You begin if you have time. You cook, and when you finish, you turn it off. But if you don't have a time, and you need to you do something outside, you can cook and you are outside. You can try to delay your time, maybe for which time that thing which I need to cook it will be ready. You turn it off, on, directly. The time which you cook it will be off automatically itself. Yeah, it's ready itself. And in my hand I have the remote. You can control it over the distance, like that. You turn it on, like that. You turn it off. It's the overview of the project. Thank you. May God bless you and may God bless Kigali Independent University. And the door will be open or closed automatically. Also, there is another project here which for security purpose. It's using the motion sensor. You can protect your home, your stories, or other stuff. How does it work? If any motion is detected within the area, the alarm is going to be activated. Also, all the lamps within that area are going to be on. There is another project here for the car parking. In order to manage the place within the parking, for example, we have set it the parking to be full for 10 cars. If those cars are already at 10, it will show you there is no place within the parking. If one is trying to go out, the alarm is deactivated. Okay. There is also another project here. Let's move because we are running. Kugira ngo iki gitekerezo tukigire, twatekereje ku kibazo kibugarije u Rwanda. Uko system ikora nta muntu uyikoresha, ni system yirinda iba mu murima aho ngaho. Harimo akitwa sensor gasensinga ubutaka. Ibyo byose uko ibikora niko itanga message kuri nyiri umurima aho yaba ari hose ku butaka bw'u Rwanda, imumenyesha igikorwa kiri kuba. Ashyire muri system y'ubutaka bwumye kugira ngo moteri kabwiremo system ko moteri igomba kuvomerera ubutaka bwa kayutse. Muna telefone raho urabona message niyo nasizeho kugira ngo utange message muna ya
nkagarura hano kugaragaza ko umurima wamaze kuvomerera uwo mwanya bigahagarara. Longitudinal profile na cross section. Iyi longitudinal profile idufasha kureba ese ubutaka buteye gute bwari busanzwe, bikadufasha gushiraho iki cyatsi ni ubutaka busanzwe. Iyi ni ligne de projet yacu aho umuhanda dushaka ku designinga kugira ngo turebe cutting and backfilling. Muri urwo rwego hano cross section yo idufasha kureba carriageway, ibyo twita carriageway and right of ways. Ibyo byose tukabyifashisha na zile instrument kugira ngo duhitemo ino projet. Twarebye ukuntu traffic igenda yiyongera, tubavuga ati tugiye twongera imihanda byadufasha mu kugabanya ama-accident na traffic jam. Twashatse gukora projet yacu kuri physical plan kugira ngo ya Kabeza ni muri Gahanga, Karembure Seri, Kabeza village. Ubwo twashatse gukora iyi physical plan kugira ngo tuvugurure imiturire yaho, kuko ubusanzwe nkuko mubibona biriya ni ibibanza bikatsemo, ariko wenda mbere twabereka uburyo hari hameze mbere tutarabikora byari bikiri disorder. Murabona ukuntu hari hameze, hari hatameze neza. Tugerageza kugira ngo dukore ya physical plan kugira ngo tuvugurure imiturire yaho ku buryo umuntu wese aba abasha kugera ku muhanda, kurya amazu uburyo ameze, buri wese abasha kugera ku muhanda, bityo ibikorwa remezo bikabageraho neza. Ubwo ni uburyo twashatse bakugana urwunge bizihiwe kuko basanze uri rudasumbwa mu gutanga uburezi bufite ireme. Nko kuri highway ku muhanda ku mazu biba bitandukanye grave according to the size n'ubukomere bwabyo. Dushira muri machine tuzifite zipima ROS tukamenya ngo iyi gravier akomeye iroroshe iri commande gukoreshwa naha. Hano dupima na cement, then tukaza kwa crashing mo hano. Iyi compression tumenya ngo bearing capacity iyo concrete est-ce iyo beto dupimye yakwikora ibiro bingana igute, yagira fair share ryari. Tunyereza impurite ziri mu mucanga, good quality of sand turayipima tukarekomanda abantu bagiye kubaka umucanga muzima n'ubuhe wakoreshwa. Nibyo bigufasha kongera amazi no kuyagabanya. Iyi amariya uko agenda atandukanye bigufasha kumenya bearing capacity of soil. Iyi material sima, umucanga n'ibindi kugira ngo umenye kuyamera neza. Kazireba n'amaso yawe kamenya les propriétés ziri mu kintu giye kugura. Tuvuge amazi, ibintu by'ibikoma n'iki bita viscosité, tuvuge propriété y'ikintu, ireme bwite by'ikintu. Usokamo dene ukora kuntu gitemba, ukamenya according na time, ukamenya ngo iryo reme y'ikintu kigenda gute.
amasomo y'imyuga reka tukurate kuko irwego waje Rwanda ukenewe cyane masawuganje urwagasabo uri igisubizo cya benshi bakugana urwunge bizihiwe indangagaciro z'ikirezi cy'u Rwanda mu bikorwa byawe ukorana umurava n'ikoranabuhanga ushinga imizi mu mirimo y'amaboko ubahige bose maze ukataze mu gutanga umusanzu wo kubaka icyerekezo nyacyo bazahora. Ndabaramutsa kandi mbashimira ubutwari bwanyu ubwitange n'ishema kuko uyu muhango ukomeye baduhurije hano twese ari mwebwe tuwukesha. Mumfashe kandi dushimire ubuyobozi bwiza bw'igihugu cyacu burangajwe imbere na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame ku cyerekezo cyiza n'uburyo kudahwema gushyigikira abikorera ku giti cyabo kugira ngo nabo batange umusanzu mu iterambere ry'igihugu cyacu cyane cyane mu bijyanye n'uburezi. Bivanye ku mutima nongeye kandi yose agize iki gice cyacu. Nk'uko mubizi mwese u Rwanda rukeneye abahanga n'indakemwa mu mico, mu myifatire no mu bushobozi bunyuranye kugira ngo rubashe gukataza n'umuvuduko ushimishije wo gutera imbere, kuko gutanga ubumenyi budashingiye ku mutima uhamye ari ugutakaza umwanya. Dukwiye rero guhora kwihesha agaciro. Niyo mpamvu iri shuri rikuru ry'ubumenyingiro rya ULK ryiyemeje kwifatanya n'andi mashuri akorera hirya no hino mu gihugu no hanze yacyo kugira ngo tugere kuri iyo ntego. Bayobozi batandukanye mwaje kwifatanya natwe, babyeyi mwaherekeje abana bacu muri ibi birori, banyeshuri mwarangije namwe mugikomeza kwiga. Leta y'ubumwe bw'Abanyarwanda ifite ingamba zo kubaka igihugu no kugiteza imbere. Muri izo ngamba harimo izo kugira uyu muhango ubereye muri iri shuri rikuru ry'ubumenyingiro rya ULK. Icyo nabasaba nuko mushoboye nk'uko mwabitojwe n'ababyeyi banyu n'abarezi banyu, kuko kandi mwabitojwe mu masomo mwigiye ahangaha, mwazaba intangarugero igihe cyose n'ahantu hose, haba mu Rwanda cyangwa mu mahanga. Impamyabumenyi mugiye guhabwa ni ikimenyetso cy'ubuhanga n'imyifatire myiza mwagaragaje kugeza uyu munsi. Iki rero ni igihango cy'ubumenyi mwahawe, muzagitatire na gato. None rero nyakubahwa Perezida wa ULK na madamu, bayobozi mu nzego zitandukanye mwaje kwifatanya natwe, babyeyi mwaherekeje abana bacu muri ibi birori, banyeshuri kandi bana bacu mugiye guhabwa impamyabumenyi, namwe abanyeshuri mugikomeza kwiga,
ishingiye ku bubasha muhabwa n'amategeko mboneyeho umwanya wo gutangiza ku mugaragaro umuhango wo gutanga impamyabumenyi ku nshuro ya mbere mu ishuri rikuru ry'ubumenyingiro rya UEL. Murakoze cyane kandi Imana ibambere ibishimisha. Welcome him as he steps forward for his message. Good. And finance, please kindly stand up and wait at the public. Second, we are also pleased to have the chairman of the board of UELCA. Please stand up and greet the public. We have principals, IPRCs. Please stand up and greet the public. IPRC South, IPRC East, you have also representative of Principal Kist. We have representative of different organizations. We have CEO of Simerwa. Please stand up and greet the public. We have a representative of Big K. Please stand up and greet the public. We have different dignitaries. Please, you are welcome. As we witness the first ever graduation ceremony of our graduates, we are proud to see our product being ready to face the marketplace with the needed knowledge and skills. There is no wonder that these men and the women will lead the marketplace either by working for others or through the creation of their own jobs. The latter is indeed what we mainly train them for. We train them to become job creators who would hire many other people out there who are still hunting jobs to earn a living. It is important to note that 60% of these graduates already have jobs. They got jobs even before they complete their studies. And this shows how the demand is high for people endowed with technical skills. Furthermore, those with no jobs stand ready and confident to create their own jobs through the support of CIC Microfinance, a financial institution created by former students of UELCA. This financial institution enables graduates from UELCA to get affordable loans to kickstart their business and uplift themselves economically. We salute the initiative by CIC Microfinance and encourage many other institutions to emulate this noble example. Ladies and gentlemen, in bid to embrace its objective of imparting technical skills to students, UELCA Polytechnic Institute launched two accredited departments, namely the Department of Civil Engineering and the Department of Electrical and Electronics Engineering.
with the former having the option of construction technology and land survey, while the latter counts the options of electrical technology and electronics and telecommunication. There is a principle widely known as 20-40-80 rule, which states that we remember 20% of what we hear, 40% of what we hear and see, and 80% of what we hear, see, and practice. Aware of this rule, our Polytechnic Institute does everything possible to ensure that our students use the 3 at a go. That is to better produce the best candidates needed for the transformation of the world. We make sure that they hear the utterances stemming out of the lecturer mouth. They also see what the lecturer showed them, but most importantly, they are given an ample time to partner with other institutions whose daily activities are closed, like the 2 technical skills. It is in this framework that we salute the cordial partnership existing between our institute and companies such as De Lorenzo, IBM, Sasem Industry, REG, Esusho, to mention but a few. Ladies and gentlemen, as we crown our graduate today, I would like to wish them the best of luck on the marketplace and urge them to properly utilize the skills drawn from the Institute for personal, national, and global progress. Long live Ihirika Polytechnic Institute, long live Government of Rwanda, long live Africa and the world at large. May God bless you. Umuyobozi wacu niyo iduha ubushobozi, ikaduha ubushishozi, ikatuyobora mu cyerekezo cyacu, ikatuyobora no mu migambi yacu, no mu ntego yacu, no mu bikorwa bifatika nk'ibi ngibi. Reka tuyishimire iyo Mana yacu. Ndashimira byimazeyo leta y'u Rwanda iyobowe na nyakubahwa Paul Kagame n'abandi bayobozi bose mu nzego zose, za gisirikare, za polisi, z'umutekano, inzego za leta, ndetse n'abandi bayobozi bandi bose mu nzego z'abikorera, imiryango itari iya leta, ubwitange bwabo bubateza imbere iki gihugu cyacu. Ndashimira abayobozi bose bageze aha ngaha, abayobozi bakuru ba kaminuza yigenga ya Kigali, Profesa Dr. Kalisa Mbanda ufite imirimo myinshi cyane akiguma akazi aha ngaha, Imana iguhe umugisha. Ndashimira chairman wa board kaminuza yigenga ya Kigali, Profesa Dr. Wanyindo Uzirabwoba Pierre, Imana igumugisha na madamu. Ndashimira umuyobozi wa kaminuza Dr. Sekibibi Ezekiel, nawe uri hano hamwe natwe. Ndashimira principal w'ishuri rikuru ry'ubumenyingiro rya kaminuza Dr. Karambizi Silvestre na madamu we. Ndashimira abayobozi bose bageze aha ngaha. Ndashimira Professor Dr. Keze Emmanuel ushinzwe ishami rya Gisenyi. Ndashimira abayobozi bose baza kaminuza, principals kuza kwanyu aha ngaha,
hamwe n'abandi bayobozi bandi ba kaminuza ni inkunga ikomeye muduteye. Imana ibahe umugisha mwese. Ndashimira abandi bayobozi bandi bari ahangaha, aba CEO na managing directors, kuza kwa nyangaha byerekana urukundo mudufitiye, byerekana imikoranire myiza hagati yacu na Imana ibahe umugisha mwese. Ndashimira ababyeyi bose bageze ahangaha, inshuti, abavandimwe, kuza kwanyu ni inkunga muteye iyi kaminuza. By'umwihariko ndashimira intore z'ishuri rikuru ry'ubumenyingiro rya ILK. Intore za mbere ni imfura ku murimo mwiza mwakoze, reka tubakomere mu mashyi tubashimira. Muri intore koko, n'amasomo yanyu ibyo mwakoze byose tugeze kuri uyu munsi ngo dushimire Imana, ariko namwe tubashimire, mukomeze mube intore z'igihugu koko, mube indakemwa rwose mu buzima bwanyu bwose aho muri hose. Ndashimira abanyeshuri bakiga, abanyeshuri baje ahangaha ngo barebe ukuntu nabo rwose ukuntu bazambara, ukuntu bazarangiza amashuri yabo. Abari ahangaha mwese, abanyamakuru, nta kuntu twabura rwose gufata umwanya ngo tubashimire. Mbasabye imbabazi, ahangaha hari abantu batumva Ikinyarwanda, ururimi rwacu rwiza, ndetse n'abandi batumva Icyongereza. Muri abanyeshuri bacu hari abakongomani, tuvuze mu Cyongereza tukavuga no Kinyarwanda nta kuntu bakumva. Ndagira ngo mvuge muri make incamake ibyo maze kuvuga, byivugire yuko bari amagambo anturutse ku mutima wanjye, ntango y'umutima, ntago ndi gusoma. Narabigishije mwese, isomo nabigishije ntago narisubiramwo mu minota mike, ariko mumenye yuko niwo musingi wo kugira ubuzima bwiza, ubuzima buzana umunezero, ubuzima ndetse buzana intsinzi mu byo mukora byose. Ibanga nirihe? Ibanga no guhuza ubumenyi ngiro n'amahame y'ubuzima n'indangagaciro n'umuco, ngo ube umuntu muzima, umuntu wakwigirira akamaro, ukagirira akamaro abandi, ukagirira akamaro igihugu cyawe, ukagirira akamaro Imana. Iryo banga rero ni ukugendera ku mahame n'indangagaciro ngiye kuvuga mu kanya gatoya. Ni ukubibutsa yuko nafashe umwanya ngo mbigishe iri somo njyewe njyenyine hamwe na mugenzi wanjye Dr. Binenwa wamfashije muri iryo somo. Ubuzima umuntu agomba kumenya aho avuye, aho ageze n'aho agana, agashakisha kumenya amahame yatuma agira umunezero, agira n'intsinzi bya buri gihe, yitegura ndetse avuga ati Imana isaba uyu munsi najyana iki, icyamperekeza ni iki, viza ni iyihe, akabitekerezaho agafata umwanya. Turi mu munsi mukuru, ni byiza, murabikwiriye, ariko se mbahe impanuro ebyiri. Impanuro ya mbere ni kugira amahame y'ubuzima, iyo fondasiyo mwashyiraho ubumenyi n'ubumenyi ngiro mufite muzongera. Ndetse ihame rya mbere mu buzima bwanyu rikamugira ikintu bita icyizere, icyizere mu Mana, icyizere mu buzima, icyizere mu bintu byose mukora. Icyo cyizere gitanga imbaraga z'imbere zihoraho n'imbaraga z'inyuma
imbaraga z'imbere zihoraho. Izo mbaraga iz'imbere zikagaragarira inyuma mu muntu. Bera icyo cyizere ikintu cy'ingenzi cyane, ukamenya impamvu kimuranga kuri iyi si, mbese no gufungura gusa n'ibindi bimeze bityo, kugira ngo mube abagaragu ab'Imana n'abagaragu ab'abantu, mugire iryo hame ry'ubwitange, ry'urukundo, urukundo rukunda Imana, urukundo rukunda abantu. Iyo ukunze Imana ugakunda abantu, ugeze mu rwego rundi rwo hejuru. Icyo ukora cyose ukumva uti Mana, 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 unyobore ngaragareho. Ihame kugira icyizere muri wowe ni ihame rigaragaza urukundo rukunda kandi urukundo rukunda abantu. Icyo gihe ubuzima bwawe rero ujya mu bintu by'ingenzi, ukora iby'ingenzi gusa, ibitari ingenzi ukabireka nta mwanya wabyo. Ukiha iyo myifatire, iyo discipline, icy'ingenzi ni kihe nakora, igitari ingenzi nta mwanya wacyo. Ukagira ihame ryo kwitoza wowe nyiri ndangagaciro, ubukiranutsi muri byose, ubunyangamugayo, kwicisha bugufi, kwihangana, kuzuzanya, urukundo, ubugwaneza, ingeso nziza, koroherana. Iyi si ntabwo ari paradizo. Niyo waba ufite ibintu byinshi n'uba umeze ute, iyi si ntabwo ari paradizo. Tumubwira kwihangana no koroherana. Umunsi ndashaka kuba inyangamugayo mu kiranutsi. Umuntu antelefone ati mbese uriye ubu ngubu, umbwiza ukuri, niba hari indi gahunda yindi wenda wafashe ukibagirwa, umusaba imbabazi, uti niba igenamigambi iciriritse ukagereka Imana irya kure, ukagereka Imana imitunganyirize, gushyira mu bikorwa ngo ukavuga uti noneho Mana igaragaze kwa kwizera kwanjye, abantu bakubone, igaragaze Mana. No kwisuzuma rero ngo noneho ibyo ukora byose wicishe bugufi, uvuga uti reka ndebe ahantu nasitaye, ahantu ntakoze neza, ubutaha. Urezi umuntu ufite ibyangombwa byose ngo yifashe, afashe umuryango we, afashe igihugu cye, abe koko umugaragu w'Imana, umugaragu w'abantu. Mugire kwizera, mutinyuke, mushinge imirimo. Turashaka se umurimo aho utuye muri quartier yose, abakoze electricité, électronique, ushyira icyapa, uri ni tekinisiyeni, ndi umuhanga muri elegitironike, twabonye ibintu mukora. Ushyira icyapa, ufite umudugudu wawe, ufite imidugudu ibiri, ufite akagari kose, ufite umurenge wawe, muri nka babiri nka batatu, muhishyire hamwe, mukora ibintu byerekeye amatelefoni, byo kurepara amatelefoni, byo kurepara amaradiyo, amateleviziyo, iby'amashanyarazi mu nzu, abantu babamenye, abantu bagira icyizere kubera aya mahame navuze mbere, y'ubukiranutsi muri byose, y'umunyangamugayo, kugira entreprise, igishoro. Tunabigisha igishoro kiza ku mwanya wa 4, ibintu byahiye, nabwo Imana ikaguha amafaranga make ashoboka wasengeye ngo yakoreshe neza. Umushinga wahiye uri tayari, wawutekerejeho, waberetse Imana, igenamigambi warikoze neza, imitunganyirize, aho hose nta gishoro. Uzasanga mu kwezi winjiza amafaranga menshi kuruta umushahara. Mutinyuke, ushinga imishinga,
koresha izi nama ntanga abakora rero mube abakozi beza, abakozi baturutse muri kaminuza y'Imana, kaminuza yashizwe n'Imana, muheshe icyubahiro Imana yanyu. Principle yavuze neza ati job seekers and job creators. Ngaho nimuhitemo. Make your choice, job seekers. I have the pleasure to request to send an application. What kind of a pleasure to send an application? You have a pleasure to go and beg. To beg is not a pleasure. When I started this project, I was on foot in the city of Kigali. J'ai l'honneur de solliciter. Ufite honneur ujye gusabiriza honneur si yahehe. Sengesho ubwira Imana uti Imana umpa imbaraga Mana, kiriho umushinga Mana. Umushinga uzafasha abantu benshi Mana. Si wo kwiteza imbere ku giti cyanjye Mana, no guteza abandi imbere Mana. Muri uwo mushinga Mana kizavamo ntanga icyacumi Mana, ntange n'imisoro ya leta yose neza Mana, ntange akazi ku bantu Mana, abantu bagitinya batashobora kuvuga. Vous comprenez très bien? Soyez des cadres de transformation, soyez des cadres prêts à créer des emplois. Mbifuriza amahirwe n'umugisha w'Imana n'indi migisha yindi yose ntore za IRK Polytechnic Institute. Imana ibahe umugisha. May God bless you so much. May God bless you. May God bless you. Que Dieu vous bénisse richement. Que Dieu vous bénisse. Thank you. Welcome to the first graduation of IRK Polytechnic. We are very happy and pleased to have you here. Congratulations to our graduates. Chancellor, distinguished ladies and gentlemen, as the Vice Principal Academics of IRK Polytechnic Institute, I have a great honor and pleasure to welcome you to this function, which marks the first graduation ceremony with graduates from the Department of Civil Engineering and the Department of Electrical and Electronics Engineering. Chancellor Sir, I'm privileged to present to you 110 graduates for the conferment of the Advanced Diploma Honors. Chancellor Sir, allow me now to call upon the head of the Department of Civil Engineering, Engineer Munyaneza Jean-Pierre, to read the names of graduates for the conferment of the Advanced Diploma in Construction Technology and Land Surveying Engineering in his department. For those who have the booklets, please refer on page 24, 25, and 26 of the brochure in front of you. You'll get the names on those pages. Jean Felix, Mbronwere Lacher, Sengiyumva David, Chimiman Rose Marie. Have succeeded with second class, upper division. Bizman Marte, Dusingizimana Jean Bosco, Hategekimana Olivier, Rwabuneza Corodien, Shaka Fabrice, Sindayigaya Swabi, Twizeyimana Jean-Marie, Ukurikiyimana Mathieu, Uwiringiyimana Godfrey. Have Chancellor Sir, I would like to invite you to officially virtue of powers conferred upon me by the law, and knowing that we have satisfied the Institute's Senate requirements in all subjects for which you were enrolled, trained, and assessed, I confer upon all persons whose names have been read Advanced Diploma in Construction Technology. Congratulations. Chancellor Sir, I'm honored to present to you as upper division. Imanizabayo Jean-Pierre, Mukashyaka Joseline,
Fabier. Chancellor, sir, I would like to advance the diplomas. Thank you. Subjects for which you were enrolled. Congratulations. Chancellor, sir, allow me now to call upon the head of department of Electrical and Electronics, Engineer Tuishime Kaijamahe Patrick, to read out the names of graduates for the conferment. As Principal Academics, I'm honored to present to you graduate of Electrical and Electronics Engineer Nizeimana Honore, Tuishimire Nelson, Tuishimire Theoneste, Twizerimana Jean-Claude have succeeded with second class lower division. Gombaniro Christian Hervin, Kairang Jean Sabimana Jean Robertson. Hello, and knowing that you have satisfied the Institute's Senate requirements in all subjects for which you were enrolled, trained, and assessed, I confer upon all persons whose names have been read. Ben Axel, Harerimana Asia, Hirgwa Jean Bertrand, Ihora Habona Vincent, Kabayiza Aimé, Moremi Gaël, Sengiyumva Moïse, Shuti Debifis Savien, Urinwari Fred. Chancellor, sir, I would like to invite you to officially. And knowing that you have satisfied the Institute's Senate requirements in all subjects for which you were enrolled, trained, and assessed, I confer upon all persons whose names have been read advanced diploma in electronics and telecommunication technology. Congratulations. Congratulations. Thank you, graduates. Now the job market is ready for you. Thank you, Chancellor. We also offer trainings in different, so it is in this line that we have 26 candidates who have successfully of the country. We don't need to rely on foreign expertise anymore as we train these technicians here. Please, I would like to ask the candidates to stand up. Since it's, we are, you can read from there. Thank you. Okay. By the virtue of the powers conferred upon me by the law, and knowing that you have successfully. All right, congratulations. Thank you, DJ. Congratulations, graduates. You are going to walk back. Hey, nice work is worth rewarding. Giving session or exercise. And the first student to be awarded is Mr. Electronics and Telecommunication. Step forward and the gift from the institution to be given to him as well. Amafoto rwose kugira ngo ajye yibuka ko ahangaha yahakuye impano bamushimira. Ni Professor Rwanyindo. Kazi zubaka uzisigirize ibikoresho by'ubwubatsi bati imishinga uzayobora rwose izaba imishinga y'icyitegererezo ubundi uhesha ishema ikigo wisemo ndetse nawe ubwawe n'umuryango wawe. Arakoze Chancellor, tumushimira na Kayiranga asubira kwicarira. Abafotografe mufata iyo foto ya Rachel rwose kugira ngo ajye yibuka aya mateka. Murabona ko rwose ari byiza cyane. Tusinga n'ibintu byinshi bijyanye n'umuriro za ampule byose birimo. Karangwa agenda amazu uyahishe umuriro ufatanye n'ibigo by'igihugu bishinzwe. Tubashimira, twabasaba n'igihugu kikaba cyiza kurushaho. Mubaha amashyi, ni abanyeshuri beza cyane bibuka gushima buryo uzashime. Murabona ko harimo n'ibintu by'umuco, ni ikigaragaza rwose guha agaciro iki kigo. Ibintu by'umuco nyarwanda. Dore found up and present ati ndishimye bana banjye abanyeshuri muri abanyeshuri beza z'ikigo
bwo bwashinze ikigo n'amateka mudashobora kwibagirwa muyakenyerereho ubundi mujye mwibuka ko mwibutse gushima aho mwahashe baranshimishije iyo foto nayo izajya mu mateka y'ikigabo nkuko ahagaze n'abazadukurikira n'abandi bazavoma bazasanga ikigo kitajegajega. It's my honor and my pleasure to address a few words about graduating class of Polytechnic 2017. On behalf of my fellow graduates, I would like to express our heartfelt thanks to the management of ELK Polytechnic for having put in place a world-class program and availed the best lecturers to transform us into important people in this world. This is a major step in the journey of our lives, one that should be recognized for its immense significance. It's an act not only of personal commitment, but also of pride. We all worked hard to get to this day, and our work, our efforts did not go to waste. This advanced diploma, it's a wonderful tool in this world, one that opens many doors of opportunity for anyone who is lucky enough to have one. One man called Robert Gala said that change is predictable, except from a vending machine. It is certain and definitely pleasing that our graduate things are going to be little different out there, more challenges in our way, and I'm saying things are going to be little sealed up. Let me use this time to pay tribute to each and everyone here. A legacy of excellence is what you have left and will always live with the hand of fine culture and tradition for the generation to come. I'd also to acknowledge the amazing lecturers, the amazing supports we got from ELK authorities, lecturers who made sure they didn't have a breakfast before feeding on our minds. And indeed, the parents who illustrated to us the step from this journey to start and the end. And finally, let me thank founder and president who puts nothing first other than development and growth, not only of our generation, but also the country as a whole. Honorable founder and president, Professor Dr. Ruyamba Balinda, we always dreamed about these moments, but it seemed to be as far as possible. But with your helping hearts and your uplifting words, you make this journey as fast and effective as it could be. So, Honorable Founder and President, on behalf of this entire community that appreciate your work, allow me to thank you again. Thank you very much. Shimira Imana. None rero nkaba nshoje uyu muhango ari wo gutanga bwa mbere impamyabumenyi mu ishuri rikuru ry'ubumenyingiro rya ELK. Murakoze mugenda amahoro. Thank you, Chancellor, sir. And before you bundi nimara gusura mugenda amahoro y'Imana. Imana ibagende imbere mwese. God bless you all and keep enjoying your ceremony. Ifoto y'urwibutso birumvikana irafatwa n'abayobozi ba bakugana urwunge bisigiwe kuko basa
umwanzuro udasumbwa